Nkuko mubizi akarere nkomokamo ni Musanze, ariko imibereho yanjye ikomeje kumbera inshoberamahanga. Si ikibazo n'umuryango wanjye cyangwa ikibazo ni njyewe, ariko nanjye nitekerejeho mbona ndi mu mafuti. Mukurikire iki gice. Yamanze wageze koko Yama Aho waburenze Yamanze Omba aho wabugeze we nuzima izunwa nibashaka bazaze kuruka ntazo nzishyura sha barambonyerega baramboneranye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Madamu Njama. Mwiriwe mare. Mwiriwe. Sasa bwana yako iko wapi? Bwana yako iko wapi? Niko na mugabo ari he? Njama se? Vien Njama. Yarahagiye yaraje. Naho ubundi mare. Hari akantu twakoze tutabanje kukubwira. Ariko n'undi twari bubabwire. Rwose tugani. Nyine hari udutungo. Siba nini? Hari udutungo twashyize hariya. Ariko Njamara bibukubwire nta kibazo. Nishatambua. Nabimenye. Kweli? Munaleta nguruwe hapa kwa nyumba ya Muislamu. Muraza ni nguruwe hani? Haramu ile mchafu. Munaleta haramu mu nyumba yangu. La ilaha illallah. Haki ya Mungu misipende kabisa. Wambe umbwire mugabo wawe. Sishaki nguruwe anga. Nubwo ntare ko byumva byose ko bigaragara ntibibashimishije. Hapana. Ariko burandyama rwose nawe mwabivugana. Tunasema nini na yeye sasa? Sishaki nguruwe mu rugo rwanyu. Twageze hano tubona hano hari sanzoye. Sikia sasa. Nutuguru buto ni tubiri. Do hariya naho twashyizemo dukwavu. Munatata sungura hapa. Muna haramu ile alafu munatata na sungura hapa. Sungura na haramu. Ako twumvaga nta kibazo mare. Nukeza se? Nukeza cyane. Ushaka afite ibara. Kabe kumwanda kangaka ariko. Ya. Fasha gute mwegera. Tote ni sawa. None ushize n'ipanta. Urabona tukajyana. Hagarara we. Ngani ko sinemye gute? Ubundi bapema gute? Ibyo ni by'abanyica. Ndezi nta wakira. Onda izi myenda nari mfite. Ubu mfite biko manege kuzana ndahubwo hari undi muntu waruye ntumye hariya. Turiwe tuvuga byinshi nanga. 15 z'ubyiki. Erga ni pantaro ni koti ni kofite mu abjana no mu bukwe. 15 by'amagande by'amarundi byiki. Abanyarwanda amafaranga abanyarwanda. Koti ni sawa. Ndaberewe. Noneho washizemo n'agashati ko mwega. Zinekende. Nagwa amafaranga 2000. Kukinyuma se n'icyawe? 2000. Kukinyuma n'icyawe 2. Cyose tujye mu byo kugorana muzi. Kuko biba bitwariye hamwe pe. Kuko hari indi myenda agiye kuzana harahirya mu. Kihara ku santerwe n'indi myenda. Bereze 10,000 birangira 10 birangire. Mva nkubwire fatara bitatu subize ko nkumba nguje nabereza amafaranga 3. Ngiye ngomba kukugurira n'igihe cyose ngasavuye. Ariko sikoya akiri bya. Urabizi je sinjya mpanka abagoresha. Ala? Sungura na nguru. Bucafu. Muceceke namwe. Twagira ngo zakumvise. Wagira ngo ziri kukumva ibyo uri kuvuga. Mucafu ire. Hano seri kunuka munuko. Ayo.
umva mare rwose nanjye nzagerageza kuhakorera isuku icyo kintu ndakikwijeje nta kandi kazi ngira nzajya makora isuku nta mwanda uzaboneka hano sikewe mama umubwire mugabo wawe ko ndashaka inzu yanjye nimba adakwezi ino ngurube ze hano nizo singura ziwana arudishe nyumba yangu na mimi nimrudishe pesa zake arami inzu yanjye ndabusubiza amafaranga yiwe oya rwose mare ibyo kuvuga ngo tugusubize inzu ngo duha amafaranga ni kuri wabo duhemukiye ahubwo burya mwabigana nk'abantu babagabo n'ubundi ndyamara afite gahunda yo kuza kukureba mukabivugana mwambie sasa mwambie kabisa sawa tu wewe kama kifanye vizuri sawa alafu sasa wewe kweli mzuri dada mzuri kweli wala mzuri kabisa ulimwiza kweli unaona matako moya kari ako simundi dada uri ngamba nzindi cyamo kundi kikweli uri hana pesa murevi hajye kyokyote mjama wanje se mjama ije byihore nabundi muraza kuvugana sawa murebe muravugana uranjyama madamu yama ya la Nibi bihumbi bitanu birahurira ni ibihumbi bibiri bitatu bitanu ni ndi birgomwe tubarebera ikoti bitatu ipantaro bibiri none nta kibazo akora sawa no kurakoze muze ako surabona bizambe oya ni ukuri pe umva gucumwa zabyambye no gusenga ni ukuri nta kibazo kapfutwa n'inkuba kahambira urabona ukuntu kingiza sha kabonera ubika kupfutwa n'inkuba dore ko gisasha uraza kunyuhagira inkara zamuka reba ukuntu umnyuhira inkara uko wangegera ariko ngiye ushaka mama kubundi fabrika nkumaze nyoko ko twamushatse tukamubura yambye ko nzatuzana ramubonye mama reba usubona nkwanga utanya ngase wajyanye mama unyemeye nyine reba nk'utuntu mba nakuguriye sibwo bwa mbere kwambura amadarubindi wowe urabona ukuntu berewe shabantu naho ubundi bya nyoko mureka nyoko ntabwo ari umwana ntabwo ari Angelique ntabwo ari azaza nubwo wimaye cyane tugiye ushaka mama ariko se kucunduye tugenda ariko ubyumve Allah piga mlango saa kama Diamond ani maibilisi alafu dada unapiga mlango wangu saa unapiga ku toilette banza utega amatwi wumva ikinzanya ahangaha nzanwa ahangaha no kukwiyama ndambiwe amagambo yawe kwirirwa ugenda ubunza amamango mwararyamanye mu mudugudu wose nta n'isoni umva ndagira ngo nkubwire umuryango wacu ushyire hasi uri kunyumva nta n'isoni rero tena wewe mtoto chunga sana chunga mdomo yako wewe ariko rusa abagabo nawe nuko babaye sikia kile cha kwanjama nzindutse kinaongea saa zile nguruwe za kwao hii mnanyuzi wanyu numva ibigore vya uko naongea kama vile binguruwe vya kwenu angalia kana rusura rwa kaka kabaya keusi kama safuria wacha ni wabenye watoto jena akonja vugana n'abana vugana ba mama wabo mnasikia mimi siongee na watoto naongea na mama zao hala mnisikie vizuri sasa nasema hivi 1 2 3 1 2 3 hamutaki ndavuze mbarega 3 mwaji hamuondoke angara jisi unajipanga unajifanya sawa mimi unakuwa kufanya defere hapo nyie nasema muondoke hapa muragira ngo muzamfungishe rero muvuge ngo ngenda bafashe ku ngufu njoo munataka mimi malewa
Angalia kile gisi kinaniangalia. Kinaturumba maji sasa, unafikiri ni nyani kinapanda muti. Sasa nyinyi na wewe watoto, mtoke hapa. Hamtoke. Hamtoke hapa. Bwana oneshi, lete panga sasa mimi na wachocha choche. Mtaona mimi ni nani maleo. Kana sasa unaleta kazara kwangu. Wacha nilete panga. Ni wajinga sasa, wacha niwapiga sasa mimi nitapiga ni angalia kisi vinakimbia saa mapanya. Wajinga tu. Nyinyi mbona muondoke? Kama mtajenda. Ubeshye tudukoreho. Ibeshye. Erega nta n'isoni uzanye ikibando. Mugikoze kuri ndese. Ngaho gira ugikoze hoda maze turebe ko intama zambarwa. Ni watoto sinabapenda. Tena murabizi ko mbakunda. Abana bo kwa mama Rusoro murabizi ndabakunda. Mama wanyu ni shiti yanjye. Mama wanyu nari kintu tujya dupfa. Kila siku tunaongea vizuri, namukamata vizuri. Kandi uranabizi. Mama yetu ni shiti kabisa. Naga abana be rero nabafata nabi. Buriya nimukaje mugira umutima mubi. Muri nk'abana banje. Nimugera hano. Karibuni. Kila kitu iko hapa. Mukitaka soda iko, coca iko, orange iko, citro iko, na kuku. Karibuni. Ibyo byose nabyo dushaka. Hanyuma kumva ko twazanywa hangayi wawe no kurya. Ukumva ko aricyo cyatuzindiye ngo tuje kurya ngo amafanta nibiki. Umva twazanywa hangayi no kuguha gasopo. Kandi turizera ko umuntu mukuru watwumvise. Nundi munsi rero. Nta n'isoni. Ala! Wale ni watoto au ni masatani? Lakini chunga tu mtaonesha mimi mwenyewe. Ni malewa. Oh sheri ubaye iki? Si vile vitoto vya kwanjia manzindutse. Mimi nipigia kelele. Ivuga ngo ndagukunda ndakwishimira Shako tubana. twana bana. Hapo sawa. Wose Na hapo mubwira hivi musoze mu. Ubwo fuck B yesterday. Natagukunda. Sheli. Fuck B. Sio mimi nakupenda. Tena. Tena wallahi baby nakupenda sana. Ni baby si ni boss basi. Hapo sawa. Twende basi tukalale. Vile tukwe muri mudu wallahi. Twende mu nyumba tu acha na wale wajinga tu. Vile mimi nakupenda. Kila siku kuna watoto wanakuwa wanapiga kelele hapa. Mbona sije baguza wewe bitebya. Iko mukuru. Isari hehe. Ubu nta soni ufite. Soni seze turabona ngiye ninere. Ukifata ukajya urudutumaho umwana uziko twari tuzi ko wapfuye. Ntabwo napfuye ndi muzima. Bwira se ko mushaka ubundi we nta nicyo navugana nawe. Mubwire kwa mbonye akiruka arirukanswa niki. Injira. Akusi wamubeye neza ko nengo kumbuye koko. Amafubu nengo kumbuye byo gupfa ho. Kagira inkuru. Ubu se nanjye ndi mubo wakumbura. Cyane rwose. Akuzi kugira isoni nko. Kubera iki se? Erega reka nkubwira ntubone ngo nuko nkubonye nkirukanka nkurikije amakuru yarariho. Bambwiye ko wapfuye. Mbonye umuntu nkawe bitambona uri umuzimu neza neza. Neza ndirukanka ndabase nigini ni umuzimu niki. Rwose mbabara umubiri w'umu. Misumba. Koko ariko se ngo mumutumbo wamubeye koko wamubariye. Wamubeye koko. Umva nkubwiza ukuri. Nkubwiza n'ikingenzi. Kandi untega amatwi unyumve neza. Urabizi neza ko nkutwitiye. Ninda ibyo surimo nibiki. Nawe nyicira amasiri yo kutavuga. Wowe waje kwa wasuye mu byaro urimo cyangwa ukajya kwahirira mu. Genda njye. Umva ukuntu zima guhuma zirashonje. Erega sinangombwa ko wowe uva aho ngaho. Umva nkubwire muko reka mbivuge ku neza unabyumve n'amatwi yawe na nyoko naza uhita umubwira ko nanahigereye. Uranyumva neza amakuru nayamenya afatika ahubwo shyira aha hakiri kare. Iki? Shyira aha rwose. Iki nyine? Ntiwagurishije se amazu ndashaka amafaranga. Nimba nagurishije. Hanyuma uyu mwana wawe azatungwa n'iki?
we ibyo bintu ntabwo ngiye bindeba ndashaka amafaranga urayampa ntayumpa ibintu ni bibiri ibibazo nkubaza urabinsubiza ni yego cyangwa we urampa amafaranga cyangwa ntayo yica ariko none nandi none rukanzamuka none tubishyire hanze byose none nashaka kwamagana nabyo niko ndayika namajoro ngaye naraye inyuma y'ikabutura inyuma y'ikabutura najya no gukora ngiye gufungura igipesu ukakubita ukajugunya akaboko ukakubita nk'uwecomo none uratangiye ngo ubonye amafaranga araje utangiye ko ngo biki nibiki utwita yitwa nde ngaho mbwira yitwa ntasoni iyi ndambi bimenye ko yihakanye mutware w'umugezi umva rusaro umva Kabosi nakatira ngo nawe nagenda kabone yo kabosi buri gihe chasete bana none sibura cye gikovwa akimara nguru gice amasegonda 5 ababazwa nuko yabyara abakobwa gusa ko nashema bamutesa muba njuga barano basi bose bakurara bagikurane kari kuvuga umubyeyi yabeshye mutware ko mu gutangara by'abatanzania twagiye mu umukobwa wuje umuco ari wese si yacerere ntabwo uri kumva ngomba kunjirira stand by angara gisona gipanga saba mimi sana gifanye mutware w'umugezi umva rusaro